banya muryango muryango mugari wabaha kuko twese duhuriye muri sare turabakiriye muri iki murango saba neza murakoze wese yego murango neza reka twegere duherukana turamukanya umushyitsi yabimfabye kandi koko ndizera ko muza kubimwemerera yongeye kumusaba yuko hari akanya k'ijambo akeneye reka rero musabe yegere juru atuganirire nk'uko abisabye kandi na ba bakobwa bari kugaburira abantu ndabona umurindi uri kugabanuka birasa nk'aho hafi ya twese tumaze kubona amafunguro niba bitari byanarangira na byo babyihutisha kugira ngo tugire ituze risesuye maze tuganire twese twumvane murakoze cyane murakoze kandi akanya ni akawe k'ijambo umwanya urugo kintu waje kugira kuzimane na kuzimaniye ntabwo wavuga ku rukano rw'amata nawe waje wikoreye umukuru ndagushimye cyane numva kandi ukampaye yego rwose ndakaguhaye imana iguhe umugisha uzi ko ntuye muri tegizasi imfura yanjye umuhungu wanjye yarabushogosha kwa tegizasi aza kwa nyirarume kwa rwambucyo aza kuramukanya urumva n'umwana yabwiye kwa nyirarume umwana arakirwa neza mwishywa wawe yakugereye mu rugo aje nko kuramutsa umwakira urumva n'umwana wawe mwishywa w'umuntu aba ari umwana we umwana azampa raporo aravuga ati nageze kwa marume banyakira neza atariko rwose mu bana ba marume hari umwana nabonye rwose numva mukunze ati none data wangira kwa marume ukajya kumpakirwa na garamari rwo ntagabana ndetse muri make ntabatindiye nk'uko umwana yakunze uwawe nkaba naje nje mu rugo rwawe nk'umubyeyi wanjye naje kugusaba umugeni ijambo ryanjye ni iryo murakoze murakoze cyane muri urakoze bakumvira amashyi urakoze bavandi gusaba si byiza kuko twese iyo hataba gusaba no gusabirwa ntabwo tuba duhari ibyo ni byiza cyane none tu umuhungu wawe yavuye ku kizazi aza muri kenesi aza iwanjye ni ibyo koko ndamuzi naramubonye ibyo yaganiriye n'abana banjye bumvanye simbizi ndabibwiye wowe ubwo ntaje gusaba ariko nibyo ndetse ntabwo ari ntabwo ari ijambo riri kuko gusaba arahabwa nuko mpamvu arakingurirwa kuko ufite abakobwa benshi koko birumvikana rero n'ubwo bujya kuvuga umukazana ujya nikunda kungora yitwa mutezi nka merveri ariko nuko ari iterambere ntabwo murankunda kuvuga izina ry'umukazana kuko umukazana burya bari nka nyoko bukwe ndumva izina rye ari ryo ngiryo ibyo waruzi rya mutezi nka ariko ryo mu iterambere utariye ntoke nta kibazo ntabwo ndi bugore cyane gusa ntabwo ndi bugore kandi sinakugorera umubyeyi urakoze kandi ibyo waje gusaba no gushaka ni urukundo kandi uwagutumye ndagira ntabwo yibeshye mu by'ukuri ni mwishywa wanjye ariko nkanjye uhagarariye umuryango si ujya utanga umugeni uransaba ariko si ujya utanga umugeni umugeni atangwa n'umuryango ndabizi uhagarariye umuryango ariko si ujya ugomba gufata iya mbere ubwe ngo guhaye umugeni ijambo ryawe ribuze mu jwi riranguruye uwo ari we wese yabyumvise reka tere inyuma aha ngaha kuri nyirasenge w'inyangamugayo
benshi muri bo twarabanye twariganye abandi twarakoranye uko mbazi nk'inyangamugayo nanjye ntacyo nasegura kuri uyu mugeni mushiki wanjye rwose nanjye ndamubemereye murakoze uhawe umugeni uhawe umugeni uwo mugeni turamukwemereye icyo tutaguhaye n'imvano ubu igihe uzabona witeguye ukumva yuko ufite inka zo gukwa kuko magambo wivugiye amazina ye hariho n'ayandi asanzwe afite ntabwo ari ayo nayo gusa tumwita hariho yitwa na mukobwa nagize ngo mbyivugire nagize ngo mbyivugire numva rero mbizi rero ntabwo uri kuvuga nabi rwose uri kuvuga neza wavuga na wa muntu kuko wambaye isuku ikinguye mbega namushinzwe ntabwo amategeko urakoze urakoze mu by'ukuri rero muri iki kuko wagiye mvugiye ngo umukobwa wacu amazina tumwita umukobwa jana witwa ziraje bikaba zizane yitwa mugugwa nyambo ariko reka tureke ibyo byose ntabwo kujyana kure nk'ubutakuzi kuko ndakuzi ubuzi neza dusanzwe dusabirana nanjye ariko ntabwo tugenda dusigara inyuma ntabwo tujya imbere niyo mpamvu rero imbere aho tugeze kuri 15 kuko buri mwaka tugenda uko iterambere rigeze rijya imbere natwe niko tugenda tujya imbere ushakiye amashashi 15 meza areshekanye umugongo rwose byaba ari aho ngaho umugeni wanjye nari mbyina azamugushishiriza neza amukugezaho urakoze nibyo urakoze nacyo urakoze cyane rwose se w'umukobwa burya aba ari we agize amategeko rero ni umutegekwa ziriya nka koko nibyo koko umuntu akoze uko ashaka niko biri kuko aba ari we agize amategeko ariko noneho nanjye koko umuntu ajya akurikiza avuga umutungo aba wuzi ntabwo wajya kuvuga umutungo ufatika njye ngomba kugushakira rwose ndi umukoma amashyi imbere yawe njye ngomba kugushakira amashakarizi nk'uko mvuga ko ndi umukoma amashyi imbere yawe ngenda nganire 12 gukuri y'atatu urakoze rwose ndagushimiye ndi kumva ndetse umubyeyi nta n'umubyeyi nanjye ngagenda nendere hari mugenzi wanjye uherutse kungabira yangabiye inyana ebyiri zisanga izo ngizo amashaka ameze nayo nsanganywe ni umuntu wanjye nawe ubona twese asa n'asana n'umuntu wabanye na data na sokuru barabanye neza ubu nanjye ndagenda rwose ayo mashaka ukeneye nyakuzanire murakoze urakoze cyane reka muri uyu muryango ndebe mujye kuko amashaje 9 amashaje 3 ni menshi ariko reka twumve ntabwo ntapfa abandi bakumve n'abandi bavandimwe aha ngaha bagahita babivuga kuko mubivuze ni byiza kuriya muntu aje neza aje kudusabira kuko mutasinzirimba kandi ni byiza reka yaduha amashaje 10 meza asigaye kwa muntu mugeni kuko nanjye nabitekerezaga imbere y'umuryango bisi mate yavuga ati ntawe usubizwa inyuma yaje kandi asaba urukundo ngo waduha amashati 10 meza ngo bakaguha umugeni ibyo bagusabiye kubyumva ubwo ni ukuvuga ko yanditse 12 yanjye hakwiye habiri hageze 10 abaye 10 ndabyumva rwose nk'uko ni nk'uriya muvandimwe udavuze neza nanjye data yarabanye hari umuntu nk'uriya ubyara ku muvandimwe uriya mugeni rwose turamukunda ntabwo mba kuducika ati nanjye nguhaye inyana none nkamera wanjye rero ntibere kumugunga izo nka 10 ndazemeye ngiye kuzimura ahasigaye zigeze mu bushyo bwawe mbani baho mugisha murakoze urakombere make ko nanjye nizo nka zarangazemeye urakoze cyane ebyiri zabyaye tuhageze
rero ntacyo tuzinenga twari turi kumwe n'abavuzi turi kumwe n'umushumba wari uzirongoye twazishima kandi izo zabyaye inyana nziza cyane inyana nziza ebyiri imwe ni igicucu indi ni isine murakoze umubyeyi wanjye namwe rwa mucyo ni ukuri ndagira ngo umwana yari padiri na rume bakamuha ibirunge ndagira ngo aranyurwa akanyurwa rwose ndetse akamererwa neza ariko noneho muri kino gihugu dutuyemo yemwe ntacyo utankoreye bamuhaye ibirunge umuha umugeni urandongoranya ni byiza gusa rwose bishyushye ni ukuri wakoze imana uguha umugisha ariko noneho kino gihugu dutuyemo muzi yuko hari umwana twitoranye muri kaminuza n'undi ukunda kuvuga ngo ujya kujya ku itabaro mu gikorwa ari ku wa mbere ni mu rugo rwawe bagusaba kuko ndi munsi y'amategeko yawe ndagira ngo mbe uburenganzira nimara ntahe ejo nzajye ku itabaro ry'abandi kandi n'ibyanjye koko ndinda mupfaho bigatuma mbona aho ndara ahasigaye kandi gusaba kugira ngo mbe uburenganzira ntahe ugomba kugusaba kuko ndi mu mategeko ndi mu rugo rwawe ndi munsi y'amategeko yawe ababyeyi imana igihe n'igishushanyo yakoze